Turabaramukije inshuti bakunzi ba paki sitivi tugeze muri wa mwanya dusubiza ikibazo kimwe ubazima nta bwabashije icyo dusubiza ni icyo uwitwa jean claude Kimenyi akaba avuga ko nawe ngo yiga muri tumba koreregi cyangwa se nayivuga ngo kaminuza iri hariya itumba mu karere ka rurindo ngo aheruka dusubiza uwitwa fide karisa nawe wigaga twavuga ko yiga hariya muri tumba koregi yabazaga icyo kibazo cyari gitangaje mu gihe yarabazaga ngo ntashaka kwiha Imana, ariko aba ari kumva ibya ibintu bya heze ku isi ubinyegereye ku buryo bukabije cyane ati nkishima cyane ati ubwo aho ibyo bintu byaba ari bizima ati aho singenda mba umusazi ati ibyo bihe byiza ndimo aho nta byishyura igisubizo twamuhaye mwaza kukizirikanaho kuko cyari kijyanye n'icyo kibazo nyine yari yatanze uyu kimenyiwe rero ati nyuma y'icyo kibazo cyabajijwe na mugenzi wanjye wiga ahangaha nanjye nabaza iki ngiki ni iriya mma imwe mwigeze kuvugaho kuki ijya mu manyanga n'abantu nk'ubujura bwa Yakobo yahise aduha urugero ubujura bwa yakobo atese ihangana rya yakobo ryatwigisha iki ko bundi mu ijambo ry'imana bitwigisha iki muvandimwe jean claude kimennyi ndagushimiye cyane kubera iki kibazo ariko nkagushimira hamwe n'aba banyeshuri bose ba kaminuza aho ngaho itumba tuyite kaminuza ni itumba college kuko ni ishuri rikuru mu by'ukuri yakobo tumubwirwa nk'indwanyi ni indwanyi rwose mu byanditswe bitagatifu cyane cyane ufashe igitabo cy'intangiriro muri bibiriya kuva ku mutwe wa makumyabiri na gatanu ugakomeza kuzageza ku mitwe ya mirongo itatu na kangahe ubona ko Yakobo ari indwanyi kuko no mu nda ya nyina nyina wari ingumba atangira kurwana arwana n'umuvandimwe we ezawu maze bakavuka uwo yakobo afashe ikirenge cyangwa se afashe ukuguru k'umuvandimwe we ezawu nk'aho yanze kumurekura nk'aho bari kiri muri ya ntambara iyo ntambara isa n'ikomeza rwose kugeza nyina rebeka amubereye icyitso ndavuga abaye icyitso cya yakobo noneho akamubera icyitso mu bujura bwiyoberanya ngo yibe umugisha wari ugenewe ezawu, umuvandimwe we wari wavutse mbere birumvikana avuga ngo yavutse amufashe ikirenge n'uvuga ko bari mpanga ariko eza we yamutanze kugera imusozi cyangwa se kuvuka mbere Murumva ko iyo ntambara yarakomeje cyane aniba umugisha w'umuvandimwe we ndavuga ubwo ngubwo yakobo wiba umugisha wa wayezawu umuvandimwe we umuvandimwe we yari yagiye guhigajwiye aje asanga umugisha ise yari yateganije kumuha amaze kuwuha yakobo wari umaze kwiyoberanya kugira ngo ise wari wari umaze guhuma atamenya ko atari we ari kuwuha ndetse arwana n'umumarayika kugeza ubwo ngo amukure itako bavanga ngo ni kurwana n'imana ijoro ryose itoneshwa rero rirakurikirana aho ngaho kuko izaho yari atoneshejwe na na se noneho yakoba agatoneshwa na nyina rebeka iryo teneshwa rirakomeza rigakurikirana ababakomokaho kuko na yosefu watoneshejwe na se yakobo nyine uwo yakobo nawe yaje gutonesha yosefu uwo ari umuhererezi bimuviramo ndavuga uwo yosefu bimuviramo kugurishwa nabe nabo mu muryango we bari babanje no gushaka kumwica ariko bakagirwa inama bakamuta mu cyuzi noneho bikarangira bamugurishije ibiceri ariko akaba ariwe uzakiza umuryango mu gihe cy'amapfu kubera n'ayo mateka y'u rwanda arimo n'urwango rukabije nk'intambara cyangwa se n'ibindi byose bituma abantu batumvikana bisa n'ibi ngibi by'aba bavandimwe babiri bikaba byaragiye binyura kudushobera twese tukibaza ngo hakorwa iki nkunda cyane inyandiko nyinshi kuri aba bavandimwe zagiye zishingira kuri Bibiliya nk'iyo bise bahaye umutwe uvuga ngo isawu nariyemperi di yaakobo yakiriye umugisha cyangwa se yaharaniye umugisha nubwo yanawibye ariko naezawu ntacyo yabuze ntacyo yabuze umwanya we yarawugumanye wo kuba ari nangevuga ngo nk'imfura kuko yavutse mbere y'umuvandimwe we nk'uko rero byahoraga bisa naho ari gatebe gatoki hagati y'aba bavandimwe bombi utamenya uko basimburana mu buto umwe niwe uri hejuru undi niwe uri hasi utamenya uwo ari we n'ubu ngubu nakongera kuvuga ko ibi ngibi byadufasha cyane kongera kuzirikana nk'umubyeyi ukunda abantu bose ni nkaho muri aba bavandimwe abantu bageze banakanibaza ariko ubundi kuki hatavutse umwe cyangwa se ngo habe umuvandimwe bakunde umwe cyangwa se abo babyeyi bakunde umwe donc doko nkaho undi ari ete do tro ni byiza rero kuzirikana ko iyo mana cyangwa se umubyeyi akunda buri wese ku kigero cye kandi ku buryo bwuzuye atifuza no kubura undi buri wese amuha umwanya mu mutima we umubyeyi burya aratangaje aha buri mwana umwanya mu mutima we ariko ashaka no gukunda bose nyamara agakunda buri wese ku giti cye ibyo rero ni byiza n'imana nuko iteye ndetse n'ibyenge by'ababyeyi bagira babikesha imana bigatuma rero noneho imana ikunda bose ariko yakunze buri wese ku giti cye na rebeka rero wari ngumba yari yishimiye izo mpanga ariko akungwakaza cyane yakobo naho se ubabyaye agakungwakaza ejo aho icyo twakwibuka ko bageraho bakiyunga ubwibwenge bwabo bwatumye yakobo yegera ezawu aciye bugufi cyane amusaba imbabazi ndetse bahana umugisha bamugisha bigeze kwibwa yewe nihura n'ubwiyunge burimo amarangamutima akomeye cyane buteye ubwuzu kuko bose bararira umwaka agwa mu gituza cya mugenzi we avuga ati muvandimwe kandi bagahana intera ku buryo nta n'umwe wongera kuvangira undi ndabikunda cyane rero ko turi mu gihugu cy'u rwanda kifite amateka ameze uko twese tuyazi arimo inzangano ariko harimo n'ibindi byinshi arimo no kubabarirana arimo n'ubwiyunge nabwo buteye ubwuzu kuko hari abantu benshi bari nk'ibimenyetso by'aba bavandimwe ejo hawo akababarira umuvandimwe we bakiyunga bakabana mu mahoro n'ubwo yari yaremeje nawe kuzamwica igihe aza abavuye ku rupfu rwa ese ubabyara kuko bavuga bati agiye kwitaba imana nkuko bayoboje rero uti kuki Imana yivanga muri ayo manyanga y'abantu yageraho igasa naho iteyeho kashe iti naguhaye umugisha kandi urumujura muri teorojiya ubujura bwa eza bw'uriya mugisha bugarukwaho cyane bawufata nkaho ari kimwe mu byadufasha bikagarukwaho muri batisimu nk'uko ezawu yambaye uruhu rutuma izaki akeka ko ari ezawu umwana we akunda kuko yakobo Rebeka barabeshya akiyambika uruhu rutuma bwabwo ise yari amenyereye kuri ezawu ezawu atari we uje yagiye guhiga noneho yakobo akishushanya nk'aho ari we ezawu muri batisimu rero babigarukaho muri teorege bavuga bati nubu ni muri batisimu twambara kirisitu maze tugahabwa umugisha w'imana tutari dukwiriye yezu kirisitu agatuma tuba abanyamugisha kandi imana ntiyisubiraho muri uko kuduha uwo mugisha wayo mu by'ukuri indoro nziza yasanga bataravutse barwana ahubwo baravutse bunze ubumwe kandi batifuza gutandukana ibyo biba bitangiye guhinduka indoro nziza gusoma neza iyo byanditswe bita tuvuga tuti ba bantu n'ubundi bifuzaga ku bana bifuzaga kudatandukana ubuzima bwawe kuko rero bwanatwigisha ko nk'uko babibajije imana ishobora byose ubundi ishobora no kugukoresha ngo ugere ku mugambi wayo n'ubwo we waba uri umunyantege nke nubwo waba ufite ibyaha bitandukanye imana irakwifashisha imana iragukoresha imana iragukunda ntabwo ari uko yinjiye mu manyanga yawe ahubwo ni uko yifuza no gukura icyiza muri icyo kibi niyo byaba ari n'ubujura bw'umugisha ugenewe abandi imana yakunze yakobo inamuha umugisha imana yakunze ezabu ezawu nawe imuha umugisha bose yifuza ko wabaho imana yifuza ko abantu bose bakira tubitangaza muri ya yakaredo nigeze no kuvugaho ariko nk'imfura yagumanye umwanya wayo ndavuga ezawu ezawu yagumanye umwanya we ndetse ubumwe bwabo burakomera jacob aganye rabenegisiyo e n’a rien perdu ubutabera n'amahoro ntibihoberane muri wowe muvandimwe ndetse no mu ngo zanyu zose ubutabera n'amahoro ni byiganje mu gihugu cyacu ni byiganje n'aho ngaho uri muri tumba koreci ku isi hose ndetse abavandimwe biyunge kugira ngo bibuke ko ari ngombwa ku bana mugomba kubaho mwese kandi umubyeyi wanyu arabifuza mwunze ubumwe kandi mwishimiye kubaho ndagushimira rero muvandimwe mbashimemese mukurikiye iki kiganiro cya sobanuza padiri ndetse mbasabiye umugisha w'imana atari uwo mwibye